Melody arakora pe, arakora cyane, arakora cyane, ariko biragoranye ko baba basohoye indirimbo rimwe ngo iya Ben ijye hasi, biragoye. None no mu influencer, abandi influencer bo muri media ubona bari kuri side ya Babogamye. Bari kuri ntabwo ari ukubogama, ubwo niko bimeze. Ese Melody hari ikintu apfa nabo? Oya. Si nawe muntu barabaniga bamara n'igihe bari hanze. Melody ni umuntu basi n'umuntu bahorana. Si tuvuge se wenda ko Ben amurusha kubana nabo neza? Oya. Ibyo nabyo sinabihamya, ariko unarebye no ku mbuga urabona ko no mu influencer, mu ba blogger, iriya ndirimbo niyo yahise iri ipfundikira iriya, kandi zirasa nkaho zasohokeye mu gihe kimwe. Ntabwo wavuga ngo imwe irashaje indi irashaje. Melody arakora pe, arakora cyane, arakora cyane, ariko biragoranye ko baba basohoye indirimbo rimwe ngo iya Ben ijye hasi, biragoye. None no mu influencer, abandi influencer bo muri media ubona bari kuri side ya Babogamye. Bari kuri ntabwo ari ukubogama, ubwo niko bimeze. Ese Melody hari ikintu apfa nabo? Oya. Si nawe muntu barabaniga bamara n'igihe bari hanze. Melody ni umuntu basi n'umuntu bahorana. Si tuvuge se wenda ko Ben amurusha kubana nabo neza? Oya. Ibyo nabyo sinabihamya, ariko unarebye no ku mbuga urabona ko no mu influencer, mu ba blogger, iriya ndirimbo niyo yahise iri ipfundikira iriya, kandi zirasa nkaho zasohokeye mu gihe kimwe. Ntabwo wavuga ngo imwe irashaje indi irashaje.